Siyansi ni ubumenyi bushingiye ku gusobanukirwa imiterere n'imikorere y'isi n'ibiyirimo, binyuze mu bushakashatsi, igerageza no gukusanya ibimenyetso bifatika. Siyansi ifite ibice bitatu by'ingenzi, buri kimwe kikaba gifite inshingano zihariye mu gusobanura ibijyanye n'isi n'ibiyikikije. Ni kuri Gilberto Media Tour, ikaze. Your life, your experience. Ubuzima bwawe niba ukubera amateka meza yawe y'ejo hazaza. Gilberto Media Tour is your choice. Igice cya mbere harimo siyansi kamere cyangwa se natural sciences. Ni ishami rya siyansi ryiga kandi rikusanya ubumenyi ku imiterere y'ibintu n'ibikorwa bifatika mu isi yacu no mu kirere. Ubu bumenyi bwibanda ku gusobanura neza ibimenyetso bigaragara mu bidukikije, uburyo ibintu bihinduka n'uburyo bikora mu by'ubwubatsi karemano. Siyansi kamere igamije kumva amategeko y'ibintu karemano no gusobanura ibibazo bikomoka ku mibereho y'ibintu no ku bikoresho. Ibice by'ingenzi bya siyansi kamere ni ibi bikurikira: Icya mbere harimo fizike, physics. Fiziki yiga ku mategeko n'imiterere y'ibintu, imbaraga, ingufu n'ibikorwa by'ibintu byose mu isi no mu kirere. Ireba ibijyanye n'imiterere y'uburemere, umuvuduko, imbaraga za magnetic cyangwa se za aimant, amashanyarazi, umuriro ndetse n'imikorere y'umucyo n'ibindi byinshi bitandukanye. Urugero, fizike isobanura impamvu ibintu biturika, uko ibinyabiziga bihagaze cyangwa bihindura icyerekezo n'uburyo ingufu zigenda zikora ku bintu. Reka turebe chemistry. Chemistry yiga ku miterere ya atome, imikorere y'ibinyabutabire n'uburyo ibyo bintu bihinduranya bikora ibinyabutabire bishya. Chemistry ikurikirana impinduka z'ibinyabutabire, uko atome n'imiti byifata mu bice bitandukanye by'isi n'uburyo ibinyabutabire bikoreshwa mu bikorwa bitandukanye by'abantu, nko gutegura imiti, gukora ibiryo cyangwa gukora ibikoresho by'ubwubatsi n'ibindi. Ni mu gihe biology ari ubumenyi bwibanda ku buzima n'ibinyabuzima, igasobanura imiterere y'ibinyabuzima kuva ku turemangingo duto aritwo cells kugeza ku binyabuzima bigari nk'abantu n'inyamaswa. Biology kandi yiga uko ibinyabuzima bikura, uburyo bigenzura imikorere y'umubiri, uko bikorana n'ibidukikije n'uburyo ibinyabuzima byihinduranya kugira ngo bibashe kubaho neza mu buzima bushya cyangwa mu bihe bihindutse. Reka turebe siyansi ya kane, ariyo ubumenyi bw'isi, Earth Science. Ubu bumenyi bushingiye ku gusobanura imiterere y'isi, uko yagiye ihinduka n'ibikorwa biri hagati yayo n'ibice bigize isi n'ikirere. Ibi byiga ku ngeri zinyuranye z'ubumenyi bw'isi, harimo nka geologiya, meteorologiya, ubumenyi bw'ikirere, oceanography, ubumenyi bw'inyanja, na astronomiya, ubumenyi bw'ikirere n'inyenyeri. Urugero ni ugusobanura uko imisozi yagiye isumbana cyangwa uko ibyiza nka zahabu na peteroli bigenda biboneka ku isi. Izi ngingo zose zubaka ishusho ituma dusobanukirwa neza uko ibinyabuzima, ibinyabutabire ndetse n'ibindi bintu bigize isi yacu byubatswe n'uburyo bukora. Ubumenyi bwa siyansi kamere bufite uruhare rukomeye mu gutuma tubasha gusobanukirwa isi n'ibiyikikije, bityo tugashobora gutegura ejo hazaza h'abantu n'isi muri rusange.